Soje umukino mwakinaga mu ikipe ya Kiyovu umukino yanjye y'igitego kimwe kuri kimwe abasore banyu byo batanze birahagije ntekereza yuko ntago make nkizi ngizo ziza muvuga yuko ushaka gutsindwa ariko buriya na adversaire nawe urumva nawe abayateguye ibye sintekereza yuko twishimiye no tarimwe kuko byo nago bijye muri doctrine zacu twashobora gutsinda ariko ntibikunze ariko nanone macho tatsinze no kwitsindwa nabyo ntekereza ko batari ngombwa. Yes. Numukino benshi bari bategereje kumva niba hari buze kubaho icyemezo cy'uko uri bukinwe cyangwa utari buze gukinwa. Ku ruhande rwanyu cyari cyatumye mutangaza ko ikipe muyikuye muri kuse ya Shampiyona mwabaho iki subizo mwarahawe mwaranyuzwe bimeze bite? Mwebwe mwifuzaga gukinwa cyangwa udakinwa? Twifuzaga gukinwa. Okay, good. Go watching me. Thank God. Hanyuma perezida wenda kukijyanye wenda ni imbogamizi cyangwa se n'ibibazo mwagiye mugaragaza bituma wenda rimwe umupira w'u Rwanda utagenda atera imbere kugira ngo wenda mwisubire mu mwaza gukina hari umurongo byibuza ibi bintu nabisobanuye kenshi ndanava ku kibazo ngira ngo atari gasogi na KNC ikibazo ni rusange kuri twese umupira w'amaguru sibyo rero ikibazo nk'iki ngiki iyo kiri rusange ese uyu munsi wa none reka mbanze mbabaza kuko rimwe na rimwe abanyamakuru namwe mugomba kuba rimwe na rimwe mutajya mufata ibintu ngo mubihuze none ngo mukorera abantu analyse inagaragaza ikibazo uko giteye ariko mubana objective mugaragaza igisuzaho cyavu ushobora kwemera yuko tumaze imyaka irenga 14 nta development dufite kandi musubize uhereye kuri ku ikipe ya Richard Tardy kuva icyo gihe nisonga urebera ko kugeza uno munsi wa none tugikinisha abadusupplying abakinyi tugitekereza abakinyi bakinye mu isonga bagakina muri seke aribo bakinyi abavuye muri iriya proje yacu kuva icyo gihe mumbwire ibyo byo ntago byaba ari ikibazo ese ubundi uyu munsi wa none icyo kibazo niba tukibona ni hakorwa iki twebwe rero icyo tuvugana n'ubu tugikomeza kuvuga icyangombwa suko tudakina ahubwo icyangombwa nuko dukomeza dufatanyije gushaka igisubizo cyatuma natwe tugira ibyishimo eske twebwe mutekereza ko ibyishimo nk'abanyarwanda muri rusange tutabikwiriye bizava hese mu gihe twebwe ubwacu ibintu byose tubibona tukabona nk'ibisanzwe like that no ntabwo ariko bikomba kugenda ndatekereza yuko igihe kirageze tugire niba nayita nk'inama y'umushikirano buri namwe abanyamakuru mutumizwe kuko muri ba stakeholders abatoza batumizwe abashaje bakoze ibiki none tubwizanye ukuri ubwacu tubanze tuni tuvuge tuti ikigaragara ikibazo dufite ni iki kuko nkubajije ukambwira ngo umupira wateye imbere ntekereza ko haba harimo kwibeshya gukomeye niba kugeza uno munsi wa none umukinnyi umwe ashobora gukinira makipe 10 nakava muri yakajya muri iriya ariko areba bazamutse ukababura icyo ni ikibazo dufite sibyo ese ni iki cyakorwa ese uyu munsi wa none niba tuvuga ko ari ibitagenda ababigiramo uruhare nibandi tubona ni face to face kuko aje ntabwo ushobora kureba ibi bintu no ntabwo bikunda kuko aje haba imirongo iba igomba kuba nk'uko igenwa n'itegeko wenda igomba kwigwaho niba yashyizwe ku meza ariko ntabwo twavuga ngo ikibazo dufite ni ikihe mu mupira ese koko mwebwe nk'abanyamakuru nta kibazo dufite none se twabigenza gute tumarika amaboko se tuvuge ko tuvuge ngo twaremewe kuba mu bibazo reka mbabwire ndabyibuka muri za 1997 1998 1999 twari dufite ikibazo mu buzima bwose bw'igihugu wasangaga wajya muri education ugasanga harimo abagande abazayirwa abarundi n'abandi batandukanye wajya muri service ugasanga harimo abanyakenya n'abagande gusa ariko se ntabwo igihugu cyice kikareba ko hagomba kubaho ibisubizo bahuje izo sekiteri zose ubu education yacu ntago iri independent of foreigners nabaza baza baje kunganira bahari nkuko natwe mu mupira w'amaguru twakira abanyamahanga sibyo ariko ntekeza yuko dukeneye kugira base ifatika ibyo byose tukabyemeranyaho sibyo tukabiha umurongo nk'abagabo iyo byabana ngombwa tugakora n'umuhigo tukanawusinya byana ngo tukanatumiza n'izindi zego zidukwe twebwe tuti nk'abagabo twasanze ibibazo uruhare rwacu nuru twakoze ibi twaradeshye dufashe icyemezo nk'abagabo
turabasezeranya ko wenda mu myaka 5 mubona impinduka nyazo zitangariza leta ariko zatangiye ku munsi twabyiyemeje ni muri uwo mugiro twaye turimo ko president wenda abantu bamenye bavuga ati iragiye kubera umwana umva ntukomeze kumbaza ibyo kugenda kwacu no kutagenda kwacu nta sintekereza ko hari cyo byahindura mu gihe atabaye impinduka tugize mu ruhare sibyo icyo nicyo kibanze impamvu nkubwira yuko byanze bikunze hagomba ku izo mpinduka nizinanirana tukabona yuko nta buryo buhari bwo guhuza abantu twese tukaganira ku kibazo n'igisubizo kuko hari ibibazo wenda bishobora kuba byaratejwe wenda natwe ubwacu kuki tutakwinira twatuduwe kanaka aryo bitwanda wowe huze ibibazo wateje enough is enough bivemo urumva utekereza yuko kugeza uno munsi wa none uhuje perezida wa Peru gahuza wa gasoje gahuza wa Resport gahuza wa Kiyovu gahuza wa Musanzu gahuza ugahura ubwabo bikaba ari ugusasiza ukavuga uti mutubwire ikibazo mufite ni iki uteza kutabona muri zirita ubona bizashoboka se perezida ntibidashoboka rero ingaruka zakomeza kubizo nonese kuki bitashoboka ubundi ikinaniwe ni iki nibidashoboka ubu noneho ubwo bizangombwa yuko dusaba guhenda na ministeri y'ubwayo ibi ni ibyini sivuga iti kuko ifite police y'umupira muri rusange tukabica dukora ni development urumva no na competition ivuga iti rwose igihe kirageze wenda tugire inama ihuza abafite all stakeholders yo kubwizanya ukuri no gusasa inzobe nitumara ku identifying ikibazo urumva tuzapropose na solution noneho dukore iyo ri proposition yange niko mbyumva niba damwe mubyumva gutyo then you have ariko ntekereza yuko kwicara uyu munsi kwavuga ngo hey mupira wacu muzavuga niba muda kuvuga ni byiza ariko kuvuga udakorana none ni ikindi kibazo ariko ntekereza yuko keretse utifuza ese wundi niba wemera ko ari ikibazo kuki utasaba abantu bose barebwa n'icyo kibazo banabifite muri ikibazo guhura bagatanga nabo ukabasaba uryo ugiye gutekereza solution sibyo iva mu bantu bazi ko bashobora kuza implementing ibyemezo bashobora gutera ibazo ushaka kumuza tari ku byo byose uti yaje rahari tata no ibazo dufite birenze kuba byakemurwa naje kuko haje nawe ubwayo bifite imirongo igomba kwigaho y'ibindi ariko ikigira ku bindi bibazo nanone bitaba ya addressed so ndatekereza yuko hakenewe byibuze umwiherero uri seriye w'imisi nk'ibiri abantu babwizanya ukuri hanyuma ibizavamo mwahita mubona resulta murakoze cyane no murakoze cyane thank you so much ntekereza ko mbahaye byose mubivanemo ibisigaye nubundi mubikoresha mu nyugu zanyu you do whatever you want thank you